Aya na mahirwe y'imboneka rimwe. Waruzi yuko mu Rwanda twagize amahirwe yo kubona umuvuzi gakondo uvuye muri Tanzania avura indwara zijyanye n'amarozi y'ubwoko bwose, indwara zibasira igitsina gore, inzoka zo mu nda z'ubwoko bwose, indwara zose zibasira uruhu. Uyu muganga ni uzivura. Hari abasore n'abagabo batishimye ingano y'igitsina cyabo, uyu muganga nabo yabazaniye umuti ubafasha kucyongera ubushake bwo gutera akabariro rwose bagashimisha abo bashakanye. Uno muganga kandi avura diabete, impyiko, umwijima, igifu ndetse n'izindi ndwara nyinshi tutabashe kurondora. Abagore n'abakobwa bakunda kugira imihango ihindagurika iva ntikame ndetse n'ama infection ku bagore n'abagabo. Mu gihe waba wifuza ibindi bisobanuro ushobora guhamagara kuri 0783 32 6 8 cyangwa se ukaba wacangaha akamenyetso ko guteranya 255 74 36 364 mu bice bitandukanye waba urimo hirya no hino ku isi. Uyu muganga biroroshye cyane kukugiraho, yewe no kukugezaho imiti ni mukanye nkako guhumbya. Ninja mvuga ujuziba wumvishe yego nyako ninja mvuga ujugira ute kabiri nzongera gusanga uri kugona uzahita utaha ndabyumva bivuze ko ujuhora wazinze nge nta mikino ngira kanjye kureme modoka nge mwigaraje yee ujuhora wazinze ndi kubyumva mawe umuntu arishira kishyura n'imigono Cha unchi yaho nuru tahabu buretse mbure mama yego mama Akazi kawe aka
Akanye nande nkora kanye. Nari kura. Banzu boshiri mga no skuriye imigati mga. Eh nibyimbwa. Warenje atonganya ni wowe. Nani? Arukugira ibintu baje bakomeka ha. No kuba nishije no gushahiriwe yagiza basumba sha. Umba. Cirimgane. Kare panye sibu. Uye ugirote. Ryo kanuna. Yakaze asanga uri kuyibye utashiriye. Uramubwira aho wayishize. Sitishenjura. Nese ko biri kuyini. Kati nilali ya sume. Ya, sasa.
Zam. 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 Charge hiki wazanye kirehe. Kimwe wazanye imbyamvu ngo ni imyenda. Uvuye mu mugi. Akasukora hano rakaze. Akasukora hano rakaze. Tutaraf. Nako gukora iki? Imirimo zose. Aho warugaramye wakoraga iki? Aho warugaramye no kugona nzajya mbiguhembera. Ngaramye hehe mama. No kugona nzajya mbiguhembera. Mama, nje ntagonda. Ibi bintu ko bitazakonda. Umagazani minota ingahe? Nta numubugwa nchika rwose. Winji yute. Uzi kutazi ibyo wajamo. Nicyakuzanye. Mwarange yarambiye nanga kumva. Kadorere abantu bagiteranyaga ntibaburaka. Mabuda nkoraga nabi. Ako ma ubwo munsi wambaye neza rwose. Ako iwanya ko nzabona mama wawe ko batazaga kugusha. Umva rero ngiye guhagarika ku kazi ntabwo ibintu nazabivamo. Nzi iki? Nzajya nterana amagambo nawe se. None singize nyine nzajya nterana amagambo nawe. Mpagaze hano iminota ingahe nkurindira? Iminota ingahe ntuje ndi kureba nkanura n'amaso. Ndabyumva. Bivuze ko ugihora wazinze nge nta mikino ngira. Kanjye kureme modoka nge mu garage. Yee. Ugihora wazinze. Ndi kubyumva mabwo. Umuntu arishira kishyura to nimigoro. Cha unji yaho. Nuru tahamu. Buretse mbure mama. Yego mabwo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.